inkuru idasanzwe aho impundu zavuze kuba kubakurikira kubakunda leta y'u Rwanda bari mu marira ariko abarwanya leta bo noneho yabaye iyo bita knockout nawe byatangiye kuri Sankara byabaye kuri Karamira abantu buryo ntibabyibuka ko Karamira yavuye hari mu Buhinde Colonel Bega yazanye na Raforge fils baze ariko amashyaka menshi ari mu mugihirahiro kuko ubona amashyaka menshi ari inyungu zuzi z'imiryango yabo ari inyungu z'ibyo wenda baba barasize bakoze bitari byiza noneho rero ugasanga noneho iyo bibaye mu kintu cyitwa militeri mu gisirikare igisirikare cy'u Rwanda rwose kirakomeye cyane inzego z'ubutasi zirakomeye diplomasi irakomeye ni ukuvuga ngo abantu barwanya leta kuri jyewe nago nababwira ngo ntimuri mu nzira nyayo dore ko jyewe ariko kuri mbona buriye hari impamvu ibitera hari ukuntu usanga we bintu bakoze rero bakoze ibitero bya gisirikare ikindi kibazo ngena nabonye opposition nansetsamo hari n'ibintu wikorera ubwayo bikabi utanari wa mugani wa Sankara wavuze ngo ninyoni zo muri nyungu none se bazabihakana gute bari abantu bigamba ibintu FPL itera nta na rimwe yajyaga yigamba bano bantu dufite abantu babonye politiki hari ku bameze nkanjye nk'ubu YouTuber birirwa bishyamangaza urumva ukumva bari bameze nkaho bari kurushanwa amajwi nkabi bagisukusuku cyangwa amaviews ngo twateya murabyibuka Sankara avuga ngo bateye muri nyungu igikabyo bakorishaga ngiye najyaga njye kuri social media zabo mba nziriho bakavuga bati kuki badatangaza yuko nyungu yafashwe yengavuga se ni ngombwa ko mutangaza ko ni ngombwa ko babivuga cyangwa twebwe aho gore katwibonere imodoka zijya muri nyungu zinyura muri nyungu bazibwira ati zahagaze ntiziri kugenda ibikorwa byivugiye n'abantu bubakira ku magambo turabigarukaho kubihuha turabigarukaho kundaguza amagayani ugasanga umuntu araho ngaho ariko guhanuzi ngo bwabaga barokore ngo barasenga imana ngo nguko nguwo rero rusese abagenda muri makeya wari usanzwe yikorera ingendo reka tubasuze mwebwe mwese mukurikiye Bwiza TV ndetse na ukuri mbona kuri uyu munsi wa none ku munsi wo kwa kabiri twahuye jyewe na Aimable Karasira Professeur tuje kuganira namwe ngo dusesengure Aimable nibyo rwose uyu munsi ni isesengura tugomba gukora isesengura ryimbitse ry'amakuru aba ariho acacana ariko uyu munsi ngira ngo dufite ahari guhera ku wa mbere hari inkuru yabaye kimomo inkuru idasanzwe aho impundu zavuze kubakurikira kubakunda leta y'u Rwanda aba batavuga rumwe nayo nabo bamwe muri bo bari mu marira ariko abarwanya leta bo noneho yabaye iyo bita knockout nawe kuna kwemeza ko yabaye knockout kandi knockout idasobanutse kuburyo abantu bibaza niba ari ya mafilime tujya tubona koko agiye kuzajya ajya no mu bikorwa no mu Rwanda byatangiye kuri Sankara byabaye kuri Karamira abantu buryo ntibabyibuka ko Karamira yavuye hari mu Buhinde azanywe mu buryo butazwi biba kuri Mugesera aho yari processes nabandi biba kuwitwa Professeur Nkusi wari wabaga mu kitwa Shikama ashiduka yageze mu Rwanda atazi uko yahageze biba kuri wahoze ari maneko wa FDLR witwa Bega Colonel Bega yazanye na Raforge fils baze wari umuvugizi wa FDLR abo bose bajye bisanga Kigali ibyo ni ikibazo gikomeye ku batavuga rumwe na leta ni ikibazo gikomeye cyane ikibari ni kibazo kandi kikabari ni bisubiza ariko kubavuga nyine kubari muri guvire kubashyigikiye guverinoma y'u Rwanda kubashyigikiye leta y'u Rwanda kubashyigikiye gahunda ya leta y'ubumwe bikaba ari byo ni kandi nanone ikindi twavugaho wenda mu buryo mbere yuko tubisesengura ni kigaragaza diplomasi y'u Rwanda ni kigaragaza uburyo u Rwanda rwibatse umutekano nibyo ntabwo nabihakana ariko ni kigaragaza intege nkeye rega gye narabivuze buri gihe hari intege nkeye muri opposition wenda hari parti abo bita societe civile tujya tubona ibikorwa zikora zivugira abantu abo bavuga ko bashimuswe abo bavuga ko baburi wirengero zikabavugira abo ntabwo twahakana ko bakora ariko amashyaka menshi
ari mu mugihirahiro kuko ubona amashyaka menshi ari inyungu zuzi z'imiryango yabo ari inyungu z'ibyo wenda baba barasize bakoze bitari byiza cyangwa ibyo bapfuye n'abari ku butegetsi ubu ngubu utamenye wakoza nyabo wari we noneho rero ugasanga noneho iyo bibaye mu kintu cyitwa militeri mu gisirikare igisirikare cy'u Rwanda rwose kirakomeye cyane inzego z'ubutasi zirakomeye diplomasi irakomeye ni ukuvuga ngo abantu barwanya leta kuri jyewe nago nababwira ngo ntimuri mu nzira nyayo dore ko giye ariko kuri mbona buriye hari impamvu bitera hari ukuntu sanga abantu na FPL buriye yageze impamvu irwanya Habyarimana ahubwo ikibazo nuko barwanya leta y'u Rwanda batari bagaragaza impamvu nyayo ngo berekane manifeste zabo yerekane imirongo ngenderwaho kuko urebye nk'imirongo FPL yagaragazaga mbere yari imirongo myiza pe impeccable giye nari umwana ariko nashoboye kumva muhabura ashobora kumva gusoma ibinyamakuru byari byakanguka zakoreraga FPL indirectly FPL nuko byageze yigenda ihinduka nayo ariko FPL yari ishyaka ryiza noneho rero bari abantu sinzi impamvu batazi gukopera tukira abanyeshuri twabyitaga ibigugu kwiga ikigugu kuki batakwiga FPL uko yatangiye uko yiremye ntibahubuke no kuvuga ngo dufite abantu ukabona ari ibintu byakorwa se niba abantu bajya gushinga ishyaka ku mpamvu ku giti cyabo ku mpamvu z'imiryango ku mpamvu z'ibyo bakoze ku mpamvu z'ibyo bapfuye n'abantu runaka bari muri systeme urumva ibyo bintu byashoboka emable iryo bintu nyine ntibyashoboka ni nawo musaruro tubona ni nawo musaruro ariko bitabujije yuko wenda bashobora kugira impamvu zabo none se FPL yuko yagize impamvu zayo FPL yagize impamvu kubera ko Habyarimana atagitegekaga neza ariko FPL igira impamvu tuyimenya ruko yagize impamvu ruko itsinze nabandi bari muri Strago ntiwamenye ibyabo neza ahubwo Strago yabo ibyitugaragariza ni ibiki kuva batangira bari guhomba urabona bari kugenda bapfa kudushwirire noneho kibaza uti urugamba bo nabo bita kubohora Rwanda urugamba bavuga ngo ruko kuvanaho leta ya gatsiko niba ari urugamba bose bagomba gushiriramo ibyiza bakwemeye bagacisha make bagashyira umupira hasi bakizira bakayubuka ubuze twebwe ko turi mu Rwanda turi kuvuga ikibazo kiri he kuko nkangi ari uwambwiraga ati wowe ati ejeje ubundi baraguhitana igire hanze habyumva ku ruhande rumwe ariko se rusesa bagina wabaga akora transit America bubirigi mu Faransa mu Faransa akaba yisanze mu Rwanda ubugiye karasira ni igiki naba mpunga mu Rwanda nuvuga ngo niba ndi umunyarwanda mfitanye isano n'u Rwanda n'ubutetsi bw'u Rwanda ntaho nabuhungira niba nshatse kubuhunga bushatse bwanzana mu minota mu masegonda kuko rusesa bagena buriya abantu benshi bari kumubona mu buryo bworoshye ariko bamwe bavuze urupfu rwa general Mudacumura ba TFDR cyitse intege nuri ya general Wilson na Wilson wo muri MRCD ariko bariya abantu ntago bari bakomeye nka rusesa bagena ari no mpamvu nagira ngo wenda tunagaruke kuri rusesa bagena ngiye nkuko namumenye rusesa bagena ngiye ubundi njya kumumenya namumenye muri 2004 rusesa bagena ni umugabo wakoze uko amakuru atubwira nuko ayo makuru ariko yageze aho bamwe ntibayavugeho rumwe ariko ibyo ndavugana nabyo impamvu jyewe ukuri mbona uko bikubibona nuvuga ngo rusesa bagena uwe yatangiye yakoze ibikorwa aranigendera noneho habaho inkuru z'ibikorwa yakoze icyo gihe habaye ubucukumbuzi biba ngombwa kwa mukorera filime ntabwo washobora gukorera filime nta kintu wakoze kandi iyo filime nayo ntishobora gukorwa kuko ni filime irimo ikomeye ni filime yarimo umwagitero umwe mu bantu bakomeye abantu batazi iyo filime ni filime sound irimo ijwi ririmo ryo n'uryo umucuranzi bayitwa Wycliffe Jean aho avuga ngo de Rwanda hari ahantu abaririmba u Rwanda rusesa bagina bivugwa yuko yakoraga ubundi wana muvuga muri makeya n'umugabo wavukiye murama Gitarama akaba ubu ngubu yarafashwe afite imyaka 66 n'umugabo wakoze yize ngo nibintu by'iyobokamana yiga nibintu bya za management na entrepreneurship ageraho akora mu mahoteli akora muri hoteli Akagera ni hoteli zose zayoborwaga na Sabina nuko mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi babaga mu Rwanda rusesa bagina yari muri hoteli de Mille Collines yari muri hoteli de diplomate ahubwo ava muri hoteli de diplomate mu gihe cya genocide ajya muri hoteli de Mille Collines aho yageze wabona ubushobozi hakaba rero muri hoteli de Mille Collines abantu batabizi hari harahungiye abenshi mu batutsi bahigwaga n'abahutu
batavugaga rumwe na bitwaga ibyitso bitwaga ibyitso arimo harimo babakuza Berinari nabandi abo ngabo bose ko nka mavuvuga makuza giye twari duturanye icyo giye yagiyeyo avuye iwacu aho twari duturanye bamaze iminsi banadusatse banamusangana imbunda baramubwira ati kizama ubuzima bwawe arigendera ariko ntarimo abantu gusa cyabarangaga bose bari abantu babakire nta mukene wari urimo harimo ba uditanyira mirimo abo bose bari barimo bahigwaga ariko bafite akantu kandi bibiri mu mujyi wa Kigali nanibutse yuko hageze ubwo habaho ikintu bitaga imishyikirano hagati y'ingabo za FPR n'ingabo zikwaga za FAR bakajya bahererekanya abantu ni ukuvuga ngo bamwe mu bahutu cyane cyane bari barafashwe bari kuri Stade Amahoro bakabagurana n'abantu babaga kuri Hotel de Mille Collines oni kabariyo ibijyamo iyo mishyikirano ku ruhande rwa leta yahabyarimana yabo ko habyarimana ni gatsinzi abantu batagiye bagiye ngo gatsinzi yahere mu nkutanye ni gatsinzi Marcel wayoboraga ibyo bintu noneho kuri FPR ni Frank Mugambage ubu ni ambasaderi w'u Rwanda muri Uganda bakajya bahererekanya abantu ariko aho hantu bigaragara yuko hari abatutsi n'abahutu bitaga ibyitso batavugaga rumwe na leta yahabyarimana 1200 baharukukiye kugeza ubwo nguko ibintu bya bimeze kugera muri 2004 2004 rero nubwo twavutse twagiye kuva twumva filime nziza yashimwe n'abanyarwanda bose yuko rusesabagi yuko hari filime bakoreye igendeye kuri true story ku mateka nyakuri y'umugabo witwa Rusesabagina wa managingaga wayoboraga hoteli washoboye kubungabunga ubuzima bw'abantu kugeza ubwo 1994 genocide ihagarara abantu 1200 barakijijwe iyo filime irasohoka yitwa Hoteli Nikorene Hoteli Rwanda Hoteli Rwanda Hoteli Rwanda ya iyo filime rero ikimara gusohoka yerekanwe ahantu ngira ngo habiri bwa mbere hakomeye ni hari yabita kuri Serena menye cyo giye barita kuri Intercontinental cyangwa ubundi ko yita Intercontinental oya mbere cyo yitwaga Intercontinental yitwaga Intercontinental iyo filime irasohoka yenda byukanaho gari muri kaminuza cyo giye ibintu byiza byabaheraga muri aha hejuru ibindi bikahita binyura muri kaminuza muri ya sare ya Audi Butare barayitweretse twese dukoma mu mashyi tuyikunze bivugwa ko numugore wa Rusesabagina ari mu yarayirebanye n'abantu bakomeye cyo giye bayirebeye muri Serena Rusesabagina rero ikintu cyavuyemo nyuma nta wigeze amuvuga nabi nyuma y'ibyo byose ahubwo Rusesabagina ubwe yaravuze ati mu byo twarwanyije hari arimo akarengane ngewe narwanyije akarengane ko nkiza abantu ariko icyavuyemo ni kimwe nuko noneho bimwe mu byo twarwanyaga na leta iriho ibiri kubi kora ubwo batagiye kutavuga rumwe rero na leta ngaho rero aho urwango rwahereye Rusesabagina baravuga bati yagizwe ubutwari na filime Rusesabagina baravuga abantu bose baramuhinduka babandi bose batigeze bavuga amagambo ubu nibwo batangiye kugenda bayavuga aho ya aho bari baramufu aho yari yarabahishe cyangwa yarabafashaga kubaho ariko kugeza ubwo Rusesabagina nawe kuba ni na mvu navuze ngo ni nka bombe ikomeye kubona yarakorewe filime byatumye ari umuntu ugira ijambo rigeze ahantu hashoboka hose noneho abona na medaille Medal of Freedom nyinshi cyane yabonye medaille nyinshi iyo ya Freedom ni ikomeye cyane yahawe yo muri Amerika yambutswe na George George Bush ayimwambika byari muri 2005 icyo gihe ikintu cyabaye ni kimwe nuko Amerika uko tuyizi inzego z'ubutasi zayo uko tuzizi ntago zishobora gufata umuntu ngo zimuhumure dare ngo nuko abantu babihwihishije gusa cyane cyane ko no mu Rwanda bari batangiye kutavuga rumwe nawe Rusesabagina rero aho iyi hakomereza akarikiraho wenda akaba umwe activist usanzwe dore ko namwita humanitarian umuntu ujyanye n'ibintu by'uburenganzira bwa muntu n'ubumuntu ikibazo rero yahise ajya muri politiki ashinga ishyaka yitwa PDL Ihumure PDL Ihumure mu kurishinga byarakoze rirakora niho rero hageze ubwo bagirana ibintu by'impuzo amashyaka PDL Ihumure ihura na RLM ya Sabimana Sankara hazamo no guhuza na Faustine n'irya Wilson irategeka bakora ikitwa MLCD mu bintu bakoze rero bakoze ibitero bya gisirikare ikindi kibazo ngena nabonye opposition nansetsamo hari n'ibintu wikorera ubwayo bikaba utanabi
wa mugani wa Sankara wavuze ngo ninyo nizo muri nyungwe none se bazabihakana gute bari abantu bigamba ibintu FPR itera nta na rimwe yajyaga yigamba bano bantu dufite abantu babonye politike hari ku bameze nkanje nk'umu YouTuber birirwa bishyamangaza urumva ukumva bari bameze nkaho bari kurushanwa amajwi nkabi bagisupusupu cyangwa amaviews ngo twateya murabyibuka Sankara avuga ngo bateye muri nyungwe igikabyo bakorishaga ngiye najyaga njye kuri social media zabo mba nziriho bakavuga bati kuki badatangaza yuko nyungwe yafashwe cyangwa ngavuga se ni ngombwa ko mutangaza ko ni ngombwa ko babivuga cyangwa twebwe aho goreka twibonere imodoka zijya muri zinyura muri nyungwe bazibwira bati zahagaze ntiziri kugenda ibikorwa byivugiye n'abantu bubakira ku magambo turabigarukaho kubihuha turabigarukaho kundaguza amagayani ugasanga umuntu araho ngaho ariko cyangwa kubuhanuzi ngo bwa bagabarokore ngo barasenga imana ngo nguwo rero rusese bagenda muri makeya warusanzwe yikorera ingendo yaratuye muri Amerika akaba ni Bruxelles ariko yakoraga ingendo nyinshi zinyuranye ugufatwa kwe rero kwabaye ikintu kitumvikana kuko yari amaze iminsi mikeya akoranye abantu bo mu ishyaka rye bavugana nawe kuri telefone baramubura bamwe bavuga ko ngo yaragiye gushyingura nawe wari wapfuye abandi bavuga ko yari yagiye Zambia gusa icyo abantu bahurizaho abandi ngo Dubai Qatar indege ya Qatar dore ko baravuga yuko impamvu indege ya Qatar yabi nabirimo nuko igiye kuzaza ikorana na Rwandeya yuko gukorana byashoboka mu guhana umuntu nk'uwo waruharwa kuri bo ariko ikiriho cyo nuko mu bihugu byateye imbere ayo masenariyo ntabwo akunze kubabaho ibyo bintu bibera muri Afrika ariko nanone benshi bakavuga ko ngashobora kuba yarakuye mu burengera bwabyo uni murengera zuba ku Rwanda yari yaje se muri Kongo gusura abahungu le yarababanjirije rero ngo bose bagiye kuza niba se chef yaje urumva bose baramukurikira ibyo byose byashoboka ariko ni ikibazo gikomeye ngayo muri makeya rero ikibazo gye mfite kuri iyo position impamvu gye mvuga yuko sinyirwa mu byukuri tunatandukanye n'abantu ariko ubundeka nkubaze wenda utarava kuri urusesa bagina ubundi urusesa bagina yarafite impamvu ki yatuma arwanya ubutegetsi bw'u Rwanda ntiyari kwicara kumvikana nabwo cyangwa akavuga ati mbona ibi byagakwiye kugenda gutyo ubu nta bantu tuzi ba mu Rwanda bavuga nkawe wavuze kuvuga uravuga umunsi wa none hari ikibazo ufite hari umuntu waza kugutera ibuye nta kibazo mfite ariko buriya nanone ubuse keretse we yisobanuye akatwereka yuko hari imishyikirano babanje bagakora ko buriya na FPR yarateye ariko yari yarabanje kugikora imishyikirano ishaka ko abanyarwanda bataha ntibatahe kandi n'ubu hari abanyarwanda kuko bakiri hanze batari ariko bitewe n'izindi mpamvu tutazi cyangwa zizwi wenda zitavugwa cyangwa niba zinahari ari ababa bagira nka bukiriye nk'ingabo bakabafatirana ariko ntabwo twavuga ko mu Rwanda ari ijuru hari ibibazo ahubwo ikibazo ni hehe koko ndabyumva nyine ariko ikibazo ni kimwe urusesa wagena yaba yabaga yaragerageje inzira ya mbere n'abandi bose niyo nzira nabagira kuko barashora urubyiruko tuzashiduke nta bantu dufite usange mu gihugu abantu benshi barashutswe bose bari kuzazira magereza mu magereza no ahubwo bagiye kubaka gereza nyinshi cyane no muri za nyungwe abantu amarimba ahinduke za nyungwe ibyo bintu ni ikibazo gikomeye ni ikibazo ku banyarwanda n'urubyiruko rw'u Rwanda icyo ni ikibazo ari nkubajije nti ubundi ntahindi nzira usesaje n'ibikoresho kuko reka nguhurugero rumwe ubundi kuki icyo ejo muri twana kigarutse kuki buri munyarwanda wese wumva ko afite icyatumva rumwe n'ubutegetsi bwarwo ku Rwanda ajya gukoresha akagese akajya no mwishyamba ajya gukoresha akajya no mwishyamba icyo kintu cyo kukibaza ntahindi nzira yarafite rusesa bagenda oya ikikwereka ko ari ikibazo gikomeye nuko ari na buri munyarwanda ubundi ari ikibazo gihangayikishije abanyarwanda bakwishyira hamwe nkuko na FPR nayo yabikoze igitera bwa mbere bakishyira hamwe guba bahuje ikibazo naho niba ari ikibazo cy'umuntu ku giti cy'umuntu ku giti cye wumva yuko badashobora no kugira ikibazo wakemura ahubwo ni nabyo tugomba kumenya gutandukanya hari abantu barwanya leta n'abantu batavuga rumwe na leta ni ukuvuga ngo mu bantu barwanya leta n'abatavuga rumwe na leta ni nk'ibi najya ari ibintu ntemeranywa na leta kandi si ikibazo kutavuga rumwe na leta ni nk'uko umudemokrate n'umugore n'umugabo ntago babyumva cyane ntago buriya abademokrate si ngombwa ngo bavuge rumwe na barepublike ngo bari mu gihugu kimwe niba bo bafite akazi bose bagomba kugakora ibyo ngibyo ni ukuri ariko rero kurwanya leta cyo ni ikindi kibazo niba wiyemeje kurwanya leta imenye ufite iki ufite uhereye kuki kwanza kugira ngo urwanye iyo leta impamvu ufite bituma ujya muri ibyo ni iyi hari impamvu
impamvu ukayisobanura kandi nayo yego ukayumvisha abantu bawo kandi iyo mpamvu nayo niyo leta nayo hari amarembo yafunguye hari inama z'imishyikirano hari umwiherero wakoreza ibitekerezo kuri kigenda na social media zihari ushobora kugicisha social media wajye nabicisha ugatanga abagabo uti dore giye navuze iki kintu yego nta kintu bashubije navuze iki kintu nta kintu bashubije none rero kigiye kuvamo ni giki nuko rero ngiye gukoresha izindi nzira yego ariko ugasanga abantu ahubwo bibereye mu bintu ndakubwiza kuri abantu bibereye mu bintu ngo byamagayane dore nk'ubu ngubu hari inkuru ngomba no kubivuga kanukanye kandi mu Rwanda nta muntu yigeze abivugaho ubundi ubu ngubu hari inkuru ivuga yuko ngo ubuzima bw'umukuru w'igihugu wacu utameze neza iyo ni inkuru hanze bose barekereje bose bafite ngo amashampanye babitse biteguye guturitsa mu by'ukuri mu rugamba rwa politiki iyo koko niyo nzira ese bwo umukuru w'igihugu gusebanya no kuvuga ibihuha cyane gubakira kubihuha cyane kuburyo umwe mu nshuti zanjye yarambwiye ati mbabari ruve muri Kigali ese bigeze ati karabaye ati ndakubwira mwana wanjye ntunzi ni numuntu ukuze arampamagara rwose ati mwana wanjye ntunzi si inkunzi ariko uri mu bantu dukunda iyo Kigali ejeje ubundi harabera misibaniro nibisibaniro yambwiraga ari gufatwa kwa Paul Rusesa bagenda ubwo yabimbwiye mbere yuko Paul Rusesa bagenda afatwa ati iyi Kigali yagiye kubera isibaniro ni ryikise ariko se ko duhari ubwo ejo bundi ndi kurundi rubuga rw'abantu batavuga rumwe na leta ndi gukurikira ibintu byabo ko gye ndi freeman ndi umuntu uri libre umuntu aravuga ati kandi umuntu nizeye abantu mu Bwongereza ndavuga ari igihugu cye abari kuri urwo rubuga niba bireba bazita bavuga ati yamuvuze ntabwo navuga izina rye ariko ni umuntu we freelancer cyane muri social media no kuma YouTube ukunda kuvuga ibintu aravuga ati umuhanda wa ujya ku rugwiro nta muntu uri guhita bahafunze bikubita nari ko nari narigiye muri immigration kwiyakira passport ahubwo ntekereje ukuntu imodoka zari ziri kugenda zihanyura zari zigiye kungunga ndavuga nti ibi ni ibiki mwukagira imana donc abantu bakubakira kuri ibyo ikindi n'abanebwe ntibashaka kumanuka kuri tere abantu benshi bibereye aho ngaho bari kurya amafiriti na za mayoneze ikibaje bagashaka gukoresha urubyiruko bagashaka gushora ngo mwebwe ni kandi nta nushora n'umwana we bashora abantu buriya mu gihe cy'inkotanyi byo byarabaye nuko tutagereranya ikintu n'ikindi ni nacyo nabo bajya bibeshya bakavuga ati tugiye kugereranya inkotanyi zitera rwigema yarfuye ntibacika intege ariko bari bafite impamvu kandi bafite uburyo barorganize muri bo ninde wapfa no gushora umwana wabo uretse kubyandika kuri social media nta muntu washora umwana wabo abona bo baba biga mu mashuri meza urumva barya neza babayeho neza mu gihe cy'inkotanyi imiryango yafashe abanira batanga igurisha inka byabaga ari impamvu z'abanyarwanda bumvikanyeho ndetse n'imiryango bakavuga bati baratanga abantu ariko ubu ngubu se byonyine murahita mutwurishya ku munsi umwe n'umubona abafite mwumve ngo umwe yafashe parti imwe n'undi niye mwatanga biraruhije cyane urumva n'abantu rero baraho bagendera ku binyoma kubihuha kumabonekerwa ubure bubazi amabonekerwa bazakubwira bati Illuminati ari ibintu Illuminati igiye kurwanira muri kano karere buriya Amerika yari ifite urwanda igiye kurureka donc ubu nibyifuzo genda kubwiza ukuri nibyifuzo biza nuvuga ngo bagendera ku hano ibyo bituhanuzi n'ubupfumu byose bishingiye ku maranga mutima yabo ubundi bagenesha ku maranga mutima yabo bakerekana uburyo ucyo bifuza ko cyaba barangiza bakagishakira ihame bakagishakira ubuhanuzi bakakemeza ibyo bintu rero birababaza cyane kuko niba ari n'umuntu ukeneye ko hari impinduka zaba impinduka ntabwo ari ikintu kibi ariko impinduka zibe hari impamvu yazo kandi impinduka nziza niba ari umuntu ukeneye impinduka akajya abona abantu bamudisova gutyo ni ibintu rimwe na rimwe bitesha ni ikibazo kinakomeye cyane karasira wenda tugarutse ku ini deep umuntu uza mu ngingo yacu twavuze abantu benshi bagiye baza tekereza umwaka wa 2018 mu mpera zawo nibo batangiye guhura kubona ko ibintu bitoroshye aho bamwe mu bari bishinjijwe nk'abasirikare twavuzemo barimo witwa wa bega twavuze we yarafaruje nibwo bafashwe raforuje mudacumuranye mudacumura we yapfuye muri 2019 mu kwezi kwa gatatu kuri kwa kabiri nibwo nuvuga ngo intangiriro z'umwaka wa 2019 wari wabereye umwaka mubi ubundi cyakabaye ikimenyetso urebye uhereye no kuri rwarakabije ubwo yamanukaga agatakazana n'abasirikare ukaraba banje ndahimana ubwo bazaga ukara n'abandi basirikare benshi bagiye baza noneho tugere mu mwaka wa 2018 urebe uburyo bariya bafashwe bamaze gufatwa nibwo noneho watangiye kumva ibitero ingabo za Kongo
zitwa ingabo za Kongo batanze amakuru birumvikana kandi ingabo za Kongo nazo sifitanye umubano n'ingabo z'urwo umubano wo gutabarana mu Rwanda muri aka karere muri kano karere birumvikana rero rwose so n'icyo twavugaga ko duheraho twavuze ko ku kino kintu cyerekanye imbaraga z'igisirikare cy'u Rwanda imbaraga za diplomasi n'imbaraga z'ubutasi bw'u Rwanda erega buriya no guhangana na leta abantu babimenye leta ni ikintu gikomeye wenda bakunda kugeranya ibintu bya kera n'iby'ubu ibintu nk'ubu kugira ngo uzumve hariho ubutegetsi bwavanweho n'igisirikare biraruhije kera byabagaho amakudeta ama rebellion za Liberia za Angola za Sierra Leone za Uganda byabaye za South Sudan ubu rero abantu ubuhabayeho metode zarahindutse zo kumuntu yahindura ubutegetsi ntago ushobora gukoreshwa imbunda rwose biraruhije cyane ubu abaturage nibo bashobora kwikorera ntuza abaturage ushobora kubumvisha ushobora kubakumvinka bo bakabona ibintu byabo bakamenye amahitamo yabo naba ari kurumva hari impamvu ituma babikora hari impamvu ibyo byo hari impamvu kandi n'uburyo bikozwe mu neza rero ikintu cy'ambere cyo leta y'u Rwanda abantu banabimenye kubijyanye n'umutekano ishyiramo ingufu zihagije ifite amafaranga ahagije urumva ni amafaranga yose byaye kandi no mukuru w'igihugu yaravuze ati icyo byadusaba cyose twabikora ati kandi nta hantu tutanagira ibyo bintu ryo jambo nongiye ndaryibonera ati ibyo byose twabikora ubwo rero ni ukuvuga yuko ari indirimbo yajyaga iririmbwa urugamba rw'igihugu kimara kuhozwa avuga ko aho munsi y'urutare ntibajye baza bakora nimujya mu kirere tuzabatuma inkuba yanga indirimbo urayizi nimujya mu kirere tuzabatuma inkuba nimujya munsi y'urutare tubatume niki bavuzera ntago nkibyibuka sinzi iyo ndirimbo irahari bigaragaza ko babicira abantu amarenga uburyo strategy y'u Rwanda cyangwa se imiyoborere y'u Rwanda mu gisirikare muri diplomasi iteye kandi iyo unarebye Imabure dufata urugero u Rwanda nta na hamwe rwari rwashyiramo imbaraga ngo rutsindwe haba mu miryango rushaka kujyamo ruhijyamo ufata urugero nko muri OF urebe intambara yabayeho mushiki wajya gutorwa akigizaho umunyakanada ntawari uzi ko byashoboka kandi opposition yarahagurutse iti ntibishoboka n'ibishoboka n'ibishoboka u Rwanda rwakubita inshuro oyo Rwanda muri diplomasi rurako ariko hari ahantu u Rwanda buriya rwigeze guhura n'ibibazo u Rwanda mu byo kuri tuvwizagije kuri u Rwanda ku kibazo cya M23 rwahuye n'ikibazo kuko M23 ntabwo twabyemeza neza ariko M23 bahise bahungira mu Rwanda kandi n'ubundi hariya za M23 bagiye mu Rwanda no muri Uganda ariko hariya M23 yatangiye n'ubundi hariya intambara yo muri Kongo ya mbere iba yaherewe ku bantu mu Kivu yikivuye mu majyaruguru y'amajyepfo niho bahereye kandi icyo giye bakoranye n'inkotanyi ziragenda zifata icyo giye byitwaga yuko ari Kabila ariko byagaragaye ko nka James Kabarebe General yabaye umugabo w'ingabo w'ikindi gihugu yari uwo munyarwanda muri M23 bisa nkaho batsinze ariko giye niho honye n'insi ahandi hose iyo biyemeje baratsinda cyane cyane mu bintu mpuzamahanga rwose ariko n'imbere ugira ngo imbere byarabananiye icyo wavugaga twari tuvuze ko opposition tugarutse wenda kugira twavuga cyabarusesa bagena bafite ishyaka wenda ku batabizi mpuzamashyaka yitwa MLCD ni naryo cyakurebye ryagaragaraga abantu wenda batanabizi cyakoze abantu nabonye byesa nk'ibyashimishije ni bakeya hari ntagondwa za FDL zavuze ziti rusesa bagena yagombaga gufatwa kuko buriya ngo FDL MLCD yarageye yibamo abasirikare irangije irabatwara ibabwira yuko bagomba kuba bayo none uvuga ngo abantu bagitsimba buriya hariho abantu batsimbare kuri FDL batapfa kuyivaho abo bavuze bati twagize amahirwe n'ubundi wari wadutwaye abasore bacu kabisa nibagende genda wumve ko inkoni ziryana nuko ngaho rero ngambwiriye opposition ubwayo dufite opposition ntituzi umubare wazo ubwabo ntibumvikana kandi bose ngo bashaka kohora u Rwanda ubundi umunyarwanda wakwemera ko yabohorwa n'abo bantu cyangwa se yafata u Rwanda wakwishimira ko yaborwa neza Aimable Karasa byo ntumva bishoboka biraruhije ngira ngo ni ingaruka z'ibintu twabayemo inzangano nyinshi genocide yakorewe abatutsi babaga mu Rwanda urwikekwe ugushinjanya ugusahurana n'ibiki n'amateka anyuranye ku bantu nubwo hafi abantu bagiye baba victime mu buryo bunyuranye byatumye rero n'abantu nabo ibyo bashaka biratandukanye cyane ni ukuvuga ngo buriya koko ibintu birarutana simvuze ko ubutegetsi buriho bukora neza ariko ugereranyije ababurwanya niba batisubiyeho ngo bareba dimayeri barebe strategy bakoresha bagira impamvu bishyire hamwe ni ukuri bishobora kubagora cyane nibikomeza gutya kuko biragaragara yuko bari guhomba pe bagiye gupfa nk'udushwiriri bagiye gushira
none rero giye sinumva impamvu umuntu yapfa kuriya nka filime twabonaga z'aba Vietnam ukabona invieti ziraje zibarazimaze invieti ziraje baro bamukamwe none se ubwo cyetse niba yari yemeje kubyarira bangana gute se simbizi ikibazo imabure tuvuga urugero narebye usanga uyu munsi none igifi kinini kiba kirobwe ariko hari udufi duto duto tuba twarahashiriye urebye mu mashyamba kareba abo ingabo za Kongo ziri rwazica gukumba ngo runaka yapfuye bavuga koloneli wapfuye ko ntibavuga bari bamurinze bapfuye baravuga jenerali wapfuye ko ntibavuga bamurinze none ubye kurabana abana bagiye bakurwa mu mashyamba bakazanwa bari muri za FRN bari muri za FDLR abo bana baza kandi bajya ni muri gereza bashinjwa icyaha cyo gushaka gukora ubutegetsi cyo cyaha n'icyaha gikomeye mabure karasi oya ni icyaha cy'iterabwoba ahubwo buriya harimo icy'iterabwoba nk'ibyo bashisha bashinje rusesa bagina harimo iterabwoba gutwika kwica gusenya ibintu byinshi cyane kugambira gukurura naho ubutegetsi buriho ibyo ni ibyo ubutegetsi nawe nyine iyo bugufashe ubikoze bikore neza ku buryo utazagufata ariko icyo cyaha cyo kirumvikana sinzi n'impamvu n'abantu batumva uburemere bwacyo sinzi niba na nyiri ubwite wamubwira akakubwira ati icyo cyaha gisa ntacyo numva kubera iki icyo cyaha kirumvikana kushaka kuvanaho ubutegetsi kiba ari icyaha gikomeye na FPR buriye bikora kuri MRND cyari icyaha gikomeye ariko igeza ukabuvanaho cyacyane bwo gihinduka cyangwa ugakora ku buryo udafatwa nabo bagushinja icyo cyaha none rero abandi bo barashikora icyo cyaha kandi bagafatwa umusubirizo ubwo rero giye nkibazanye bazabyarira abantu gushira bizagenda gute bazakomeza barimo barapfa nk'udushwirire kandi ikibazo baragenda bagereranya ibintu bitagereranywa barakura n'ibintu bidakorwa nabaha urugero rw'umwe muri bano bantu ntabwo namuvuga amazina ariko ari yizi uretse ko adashobora ari no gukurikira bino bintu umuntu muri bari abantu bagambaniye Kizito nako bavuga ko bashutse Kizito hari uwo nigeze kubaza arambwira ati kuri Facebook arambwira ati umugabo arizi umugabo agomba kwisimamia ku bintu yakoze basi nyuma haciye igihe uwo muntu bonano yahuye na bya byago bonano yafashwe ariko icyo nakubwira cyo kuri uwo muntu nuko nubundi buri cyo giye kuri Facebook iyo namubonaga ntari ibintu namubazaga nigeze kubona video ya Herman bamwerekana afite imbunda nini cyane yaratrendize cyane iyo foto yego none ndangije mbaza uwo muntu ntese ibintu bibi bintu ni ibiki uri gukora muri icyo gihari za Bad Boys wenda navuga igisupusupu na ba Brice Melody muri guhangana na Bad Boys urugamba nyarwo niba ari urwikubohora koko n'urwitangazamakuru ati reka yewe ati ko wabonye ama views yagize n'ukuvuga ngo bamwe mu bantu barwanya leta n'ubu harimo abantu bari gukora igisirikare cyo mu mafius mu gihe twe dufite igisirikare cy'umwuga utabaza n'umusirikare n'umwe n'ibintu bya YouTube ngo kubwire ko ari ibyazi yikora igisirikare cy'umwuga ubwo aho impamvu nari mpazanye nubwo ari kuri igisirikare cya YouTube na social media nari abantu bazi ko kuri social bazi gutwika nabo bameze nka Babalao nka ba Decative reba abantu bameze nka ba Decate kandi iyo imagine umuntu uri gukora politika kitwara nka Decate none umuntu ukintu bita intambara cyo ni ikindi urumva tujye mu bintu kwijya kuri dufate nka Calixte Sankara yise major yaravugaga ko kumva ni major kuri BBC ku ijwi rya America ndetse byigeze bituma n'abantu bamwe bareka ingendo zajyaga hariya muri Nyungwe n'iki ariko se koko tuvuga ibintu uriya yigeze akora igisirikare kimeze nka Nkuru Nziza uziko Nkuru Nziza nta petiri ya gisirikare yageraga ariko undi we yibereye mu mahoteli yo muri Komore wakiri kodinga nk'ibitwe dukoze yarangiza akabitanga arimo ararya gafiriti anywa na kave abandi bari ariko abana bakumva iryo jwi bakirukangira mu mashyamba bati tugiye kubohora urwanda nahubwo bagiye kwihamba n'uburyo bwo kwiyahura nuvuga ngo rero tugira inama opozisiyo gihe zahabwa opozisiyo nyanga abarwanya leta gihe ndi muri netre nta hantu mpagamiye pe ariko abantu nibikebure uburyo ni bumwe bamwe babireke bayoboke cyangwa se bahindure strategy ibyo nabyo byashoboka bahidure strategy bumvikanishe umurongo wabo bagenderaho bumvikanishe impamvu bari gukora strategy zabo babibwira abantu bave mu bintu bimeze nko kwigaragaza hari ibintu byinshi byakugutukana kuko yurebye usanga keshi no gutukana na FPR
uretse ko yakoze radio amuhabura ariko itari yanayikora ariko muhabura ntigeze tukana ko na ya FPL yanakoze nibikorwa nta nari mwe yajya gitangaza ngo yakoze ibi ibikorwa birivugira niba ukoze igikorwa ntago ari ngombwa ngo ugende ngo uje ku Karubanda ngo wirwe uvuze induru ngo twakoze ibi ngo twakoze ibi biriya rwose ngo tugiye kugera gutya ngo ejo bundi ngo tuzagira rero ureba bamwe urukiko bitazarurushya kubahita babacira imanza kuko biroroshye cyane wowe niba utangiye uvuga uti twahamagariye abantu ese ubundi ubikoze ntubivuga ikibazo kiri he ariko kujya kubivuga ni ikibazo gikomeye ukishyira none ugashuka n'urubyiruko ugatuma urubyiruko rutatana rugata inshingano rwawe rufite udafite gahunda zifatika ubwo giye ni kuvuga nti niba bashaka kumera nka gukora nk'ibyo FPL yakoze bayigane ni ikigugu yabahaye bareba uburyo FPL yavutse rukirito mu kuntu zabaga imisanzu ukuntu yabaga kwanze impamvu yatumye baho n'uburyo yigishije abantu uburyo bwa leadership byose babyige nibarangiza niba ko bafite impamvu ariko baritanze situnzikana bakore nk'ibyo FPL yakoze aho kuvuga ngo uko urebye Mabre tukiri kuri icyo kintu cy'uburyo opposition ikora usanga yimakaje imbere gusebya gutukana ku kuvuga ngo ntago bagaragaza imirongo bumva ko opposition nimba ndi opposition niba ko ndi umuntu utavuganwe n'ubutegetsi ngomba gutuka president w'igihugu hatukishaka ari ku butegetsi nkatuka bamwe mu bagaragara tukiri kuvuga ibaza abantu bageraho batubaga tukana n'abanyamakuru bakageraho batukana n'abaturage basanzwe icyo nakubwira cyo ariko uwo ni umuco mu buri mu Rwanda nta no gwara opposition gusa n'abantu bose bintagondwa intagondwa zose zituruka n'abari pro government nabo barahari bamwe mbona banatukana bamwe uruva bamwe bitana intore abandi bakitana ibigarasha kuma face kuma social media nange mbamari mbambikurikira umwanya bamara batukana ahubwo ukavuga uti umuntu yari ari gutuka uyu nguyu amufashe yamukoresha iki koko kuko uvu umuntu atukundi ati tuzabamara undi ati shati wa ati baraturetse gatoya twakabamashyizemo umujinya noneho kibaza ugasanga bose byo baratukana ariko aho batandukaniye nuko burya abari muri government y'u Rwanda abenshi bafite imirimo bakora bari no kumurongo niyo mirongo bakora aba bafana babo sinzi niba baba batumye cyangwa iki ariko bo ni nk'abafana b'ikipe rege kibazo opposition mu Rwanda nibiri y'u Rwanda nako ntabwo ariyo mu Rwanda abita opposition abarwanya opposition zo zirahari ntabwo twa ntabwo gena ntabwo zizanashiraho kuyisiza oya ntabwo no mu Rwanda ntabwo naviba nka Metri Ntaganda n'umuntu bigaragara ko ari muri opposition kandi akorera mu Rwanda ariko nabahabi neza na opposition ntatukana habi neza ntatukana ingabire abo ndi kuvuga n'abatari bemerwa ingabire Victoire ntatukana n'iryaka rye nta kibazo oya wenda dufashe n'urugero wareba kuri Frank Habineza we nase nko Habineza nawe yabanje gukora ataremerwa ishyaka rye Habineza za no guhunga nyuma aragaruka kandi Habineza nta uri gira umva tukana oya yagaragazaga imirongo ati genda nenga iki niki ndanenga police ni ndanenga umurongo nyamara uburezi bw'u Rwanda bukozwe gutya ikintu cyako ubundi biriya nibyo bikenewe ibyo nibyo bishobora kuba ku gihugu cyacu bizubaka ari ibindi bihugu byose bya Afrika kwiburayo ho babigeze udije kuba tutumva ibintu kimwe ntibitugira abanzi ntibiduteranye ahubwo bigatuma dukora iyo bwabaga tugakusurana tukanengana ariko ugarutse kuri ibyo ngibyo ubu ndakubwiye ngo iki kiganiro dukoze eje jo bundi commentaire ziri bugeho mwabaye intore donc hari ikintu kimeze nka MC Mahoni bundi turi kumwe cyangwa ntituri kumwe kandi giye nkubwiza ukuri wowe nkurikiye ku giti cyanjye ntituri kumwe kandi wenda turi kumwe ngiye njavuga nti sindi kumwe na FPL mu bintu bimwe na bimwe ikora ariko ndi kumwe na FPL mu bindi bintu ikora sindi kumwe n'ishyaka riniri mu bintu bimwe riri kuvuga ariko hari n'indi mirongo myiza hari mirongo myiza abineza avuga mu bizukikije utazasanga muri FPL hari mirongo FPL ivuga myiza mu iterambere utasanga muri Green Party none rero sinzi impamvu abantu bashaka ngo turagira ngo umese kamwe nk'umuhanzi Samputu icyo kibazo yahuye nacyo wenda nanabivugeho Samputu hari indirimbo bagiye muri Jiri ya Kizito inyuma ya Jiri ya Kizito ni Jiri yo kwisiza isabukuru ya Kizito yabaye impuzamahanga hari ama baririmbyi barimo Byumvore barimo Masabo barimo Samputu ngira ngo baramumenashije mu rubuga yari arimo ababivuyemo ariko nayo yazanabyivugira ariko yagiye anabyitangariza ariko niyo makuru nabonye ariko abantu barangije bakavuga ati Samputu uhagaze he ese tubwire uri kuri Leta y'u Rwanda cyangwa uri kuri opposition tubwira aho uri tubiri kandi ni umunyarwanda ashobora kuba aho ari ashobora kujya muri Jiri y'indirimbo yo yabarushanwaga indirimbo za Kizito
yarangiza ndakavuga ati indirimbo byumvore yanyanditseho ngiye ntago nifatanije nayo afite uburenganzira kujya ushaka ngo ari hehe waratandaraje ari hehe ari hehe nicyo cyaje kibazo nyine cyo kutagira umurongo no kutagira ibyo duharanira imabure niba tuvuga urugero ufite icyo ngiye icyo nabonye wenda hanje nk'umunyamakuru mbona opposition ikitwa opposition cyangwa se bitaga opposition y'u Rwanda bamwe cyane cyane bakorera hanze nibo ndi kuvuga bakeneye ko bazaza leta igasasa amashuka n'imikindo bagatambuka niko bibeshye niko nibibaho uzare oya barabirota izo zoze barazirota bati igihe tuzazira Kigali noneho nkibaza ese bazababaje Kigali nge nane bibaza icyo kintu avuga ari ku gisirikare nti muri gupima ari kuri diplomasi eze tuvuge ko mubonye gisirikare kizara kimujonge yo nazabatize nka misiri ubwo azayikubita muzi Kigali muze mu ndege muviza Washington muvuye muze muhite mutora ubutegetsi mwikorere usibye nibazi ko usibye nibyo ngibyo ndatugiye no muri politike cyangwa no muri mu butegetsi ntago upfa kwinjira mu rugo umugabo udakomanze oya biraruhije urugo rw'umugabo biraruhije ari n'igihe unakomanga kwa yanatana gukibura kandi ugataha ejo ukagaruka so bivuze ngo abantu bashaka ko habamo impinduka cyangwa bashaka kugira ibyo babiharanira niba biharanire kandi bagaragaze icyo barwanira kuko urumva imabure ni icyawe icyo ushyira imbere ari ibitutsi icyo ushyira imbere ari ugusebya nk'ubu hari abantu bazi ku Rwanda turimo uyu munsi none ari urwa mbere ya 1994 cyangwa rwo muri Jenoside ariko nyamara u Rwanda rwahindutse abaye impinduka imabure oya ibyo by'impinduka zirahari yego nanone nazo buriya ku mpande zombi wakumi urusyo yakoma n'ingasire na guverinoma buriya nyine ngo umusoro utiraririye ntago nemeza ko guvi ko nari nakubwiye yuko nta ntemezanya neza na guverinoma ibyivuga ijana ku ijana erega nawe ntikeneye kuyemera imana ndabizi ariko ahubwo ikintu keneye nge bahuza unakivuga wowe ufite ibyo wemera hari nibyo utemera ariko sinayirwanya kandi ibyo utemera na uragaragaza bati ubundi byakwiye kuhagurya ukagaragaza ko ariko ngiye nkavuga yuko nk'isura yacu nanone natwe turayigurisha cyane tukayigira isura nziza cyane kuko urebye imyubakire iri mu mujyi wa Kigali ni myiza ariko ugiye mu nkengero zaho usanga kabisa aho hari aho bikiri ibyo bavuga isuku yonyine niyo yongereye ariko hariho ariko n'urugendo imabo kuko reka nkuhe nk'urugero rumwe wenda turebe ubundi yumva ko Kigali yasa n'igiturage aka kanya n'urugendo none se reka ng'urugero rumwe dufate wenda nka hariho imirenge imwe imidugudu imwe itaragera gumuro n'amashanyarazi ntigira amazi uyu munsi none ntibihasanga so n'urugendo ahubwo ikintu nge mbona nk'uko warubivuze cyo nk'umunyamakuru cyangwa se nk'umuntu udafite aho ubogamiye ibintu byose n'urugendo niba ubona hari kitagenda twese ujya dukora za opinion ukavuga uti ngiyewe mbona iki kibaye gutya byagenda gutya icyo gihe mpanze umusanzu wanjye ugitegezaga kubaka igihugu so kuvuga ngo ndagenda ngende nicare ku ntebe nta nibyo nkeneye ahubwo ikintu nkeneye igihugu ni kibi ahubwo icyo kibazo rero nicyo opposition ifite ikibazo cy'ikintu bita presidence oya nani kindi none ukibaza presidence uzibahaye none se wazigaba barafira ni wujye usetsa ati ni imyaka ingahe buri muntu agenda ngo buri muntu agenda afata manda imwe ariko nabyo dufashe bari abantu bose bashaka iyo bampa umwaka umwe ntibyakunda ubahaye buri muntu umwaka umwe ukababwira ngo bayobore yaba imyaka hari imyaka ishobora kuzagera muri 200 hari turu y'umwe itari yageraho kuko urareba agenda ahereye nko kuri RNC ndeba uburyo icikamo ibice RNC yari ishyaka rikomeye ishyaka ryari ririmo Kayumba ririmo ba Rudasingwa ririmo Gahima ririmo ba Gervais Chondo Gervais n'abandi ukeye numva Gahima na Rudasingwa bavuyemo bagiriye kurindi ukeye ejo bune numva ari abayoboke bamwe nanone bare ni sibi kubakoze iyo bita ARC ndavuga nese noneho ubwo ni ishyaka rimwe ariko gusa ngubwiyenda ricikamo ibice hari ibintu bishekeje waruzi ko dufite guverinoma yindi njye mbona hari ufite idarapo y'u Rwanda oya tujye tuvugisha ibintu tujye tuvugisha kuri njyewe nakunze kuzana agaterima abantu n'agaterima najyaga mvugana abantu kuri Diogene Rousseau n'umufilozofe nkunda yigeze no kwikinisha mu isoko abantu barabinyitira ngo ukunda kuvuga kwikinisha ariko reka nkubwire mu buryo buri psychologique kwicara
ukavuga uti ngiye kwikinisha ku mukobwa cyangwa ku muntu tudahuje igitsina no kwicara uri kantaranye ukavuga uti iriya guverinoma ni njye uyiyobora ninde waba ukura namba nuriya wikinishije ashobora kurangiza uriya se koko uri kantaranye noneze ko iyo guverinoma ikintu gishekeje cyayo igeraho nayo igaca injye imbona bashyizeho amatangazo harabo bimuye harabo birukana muri iriya guverinoma itari yagera mu Rwanda none umbwire iyo guverinoma niramo kigeze mu Rwanda byamira gute niba muri iyo guverinoma kandi koko urebe so umuntu umwe ari umuntu umwe giye navuga nti n'uburwayi bwo mu mutwe bw'umuntu ni groupe yose kiyemeza iti twese turi muri guverinoma umwe ni ministre kandi kindi imabure nko kwavuze ngo abantu nibigire kuri RPF barebe FPL ijya kuza kubohoza u Rwanda ryarishya karimwe ririmo abanyarwanda uyu munsi hanze ari amashya kudashobora kubara Evode navuze ati na boutique ayo boutique yose nange narabivuze ejo bundi mbivu ari ama boutique na ama boutique adafite igishoro ari mu gihombo ni haha hero afite nta guha afite ubundi mu Rwanda cyakoze abantu bo hanze nemera rwose nta hakanya ziko ari cyo bajya bakora ko genda bikurikira cyane hari societe civile n'abactiviste bo rwose impeccable kuko bo ntibanatukana kandi harimo ibyo baharanira ukabona birahindutse bo bafite uburyo bakomunika niba ari abantu bari gutabariza bakabatabariza ejo bundi ku giti cyanjye bantabariza nabashimire babwira nti mukomereza aho ngaho n'abantu muri baba activiste nta parti politique yigeze ibingiramo kandi ibijyamo ntago nari kubyemera nubwo ngo rya ma parti politique ni ikibazo gikomeye kabisa ikindi bafata urugero urebe nko kuri Transparency Rwanda urebe uburyo ikora ngira ngo njya numva nawe uyivugaho nayishima oya ingabire ndamukunda buriya giye nkurikije uko akora kabisa urebe uburyo ikora iba against kuri gahunda zimwe na zimwe zo zitagenze neza za leta yakoze kandi ugasanga zirakoze uruka ko na numukuru w'igihugu rimwe bari mu nama mu mwiherero yavuze ati kuki mutamuza yarari kumva icyo giye kuko nari ni kwiyumva nke kariyo yari kumva radio 1 no kuri TV 1 noneho icyo giye ngabire yari kuvuga uburyo batanga amaruswa mu buryo bwa ugakoresha ubukwe umuntu akagwa ruswa mu buryo bw'intwerera none wagenda yumva iyo nkuru arangije arababwira ati se ni kubera iki ni iki kibura kuki uriya mudamu mutamuzana nawe ngo none waze avuga ibyanyu avuga ibyanyu kumugaragaro so nuvuga ngo uyu urebe usanga none hari natangaje aho basohoye raporo mu minsi yashize ahanini isa nk'aho indenga ku kintu cy'ubutabera ubutabera bwari mu bantu barya ruswa harimo zari harimo n'iki so aba bantu ntibarebe nuvuga ngo kuba wagira icyo unenga ari kugaragaza uko gikwiye gukorwa ni ibintu bisanzwe imabwe oya kunenga unatanga umuti ariko kunenga puru kunenga gusa ntacyo wemera kuko burya hari ibintu nenga ugasanga nanone ntacyo bimaze kuko nta mutu bitanga so twisubire rero ku kintu cya rusesabagina uyu munsi none ari mu Rwanda ibyo hagiye kuregwa azabicika buriya oya rusesabagina ni kimwe na Nsabimana Sankara ni ibyaha kimwe n'ababega n'abazega n'abandi baje gakwiye ko hari abandi baje bafashwe n'ingabo za Kongo bagera mu 1300 barimo basike ba FRN niyo arimo Herimani uriya rero wa umuvugizi wa ntuza wungirije wa simu Majoro Mudasiru we ngira ngo ni Warinis Noirenis ariko yari ari muri FRN oya FRN ntabwo yigeze ivanga na RNC. Muri FRN uko Sankara yaravuye muri RNC ntabwo FRN yigeze ivanga na RNC. Ubwo rero urumva nta kindi twavuga biriya ni urucabana. Kuko urabona harimo ama speech yivugi, harimo imbwirwa ruhamwe y'ibizivugi, hari inama bavuze. Nibyo nabwira n'abandi bantu nti niba ari nibintu umuntu akora mujye mucunga umunwa wanyu kuko kuvugije amagambo akomeye cyane mubye mumenya yuko ubutabera kari kera buzagira. Baza uburyo twavuze Herman wiya yaraje hari ama speech bagiye bavuga hari ibyo bagiye batangaza oya no mu nama zabo so kuvuga ngo ama speech ibyo bavuze bafashwe kano kanya biroroshye ikintu wenda kishobora kuzaba no kugabanyirizwa ibihano kutarushya urukiko nicyo cyonyine numva gishobora kuzashoboka naho ubundi mu rubanza rwose bazatsindwa nta kuko nka Rusesabagina hari ijambo gye niyumviye asobanura ati abo basore bacu ni mukomere ku rugamba mwishyire hamwe tugomba gutsinda ingabo za Kagame ariko icyo gihe Yezu yanavugaga nta nubwo bigize barasana n'ingabo za Kagame ku mugaragaro barashe mu baturage batwika imodoka yo mu gitifu urumva ibyo ni ibibazo ni nacyo kibazo giye njya mvuga natwe twebwe buriya tudafite naho tubogamiye hari igihe tujya tuvuga tuti ntacyo wenda buriya ni nk'aba bateroriste afite bitwe nk'aba bateroriste bano bateroriste ba baza Hamas niki hari igihe bavuga bati tuhanganye na Israel
umuntu akabyumva udahari no twigire netere tuvuge tuti ibyo mu Rwanda nta nubwo tubiza ariko se byibura niyizo ngabo za FN ziza zigangana ni za RPA RDF ikibazo wenda giye ndumva wenda byari kuba agiye gucyatewe ariko bari kwitabara bakarwana nyine kuki hagiye abaturage ibaze ko usanga rero na za Hamas usanga abantu bagenda bakajya muri boîte ahantu muri stade yo mupira bagaturitsa ntago uwo muntu ugushaka kugirira icya igikorwa aba ari we mugenerwa bikorwa kandi barangiza akavuga ngo bararwanira abaturage nicyo kibazo uvuga ngo ibi by'aba bantu bigenderwamo n'abaturage urumva bafite ibyaha byinshi bako barashinjwa ibyaha byo kwica ibyaha byo gutwika gushimuta ushaka gukora ubutezi urivyo byaha byose bafite kandi n'ubwabo bafite ibyo bavuze baranabyishinje ngira ngo narusese bagenda ubwo Sankara amara gufatwa ari jambo yavugiye ku ndibaza n'ijwi rya Amerika cyangwa BBC avuga ko rwose nubwo Sankara apfuye hari basankara na Sankara afashwe ari basankara benshi yabanje kuvuga yuko atafashwe yabanje kuvuga ko ari ahantu safe nicyo kibazo cya politique niyo mpamvu giye numva nta yijyamo na isetsengura ariko sina yijyamo barabeshye cyane none wasubiza inyuma nka cassette umuntu ibintu yavuze ukahita uvuta ibi ni ibiki koko yabivuga gashingiye gute so noneho katurebe yageze ikigari uyu munsi none muri opposition ubu ngubu ubona igiye gukurikira iki opposition ariko itibeshya igakeka ko nge mvuga opposition yose ni kuvuga opposition ifitemo akajagari idafite ikirwanira naho abatavuga rumwe iyo tuvuga opposition yo materime mu Rwanda ntituzi kuyavuga neza abatavuga rumwe abatemeranywa rumwe na leta iriho ubu nta kibazo ariko abayirwanya noneho tuvuge abayirwanya ubona abashaka gukuraho ubutegetsi nta kindi kintu kigiye buriya uvuze ngo abatavuganwe n'ubutegetsi kigiye kubaho rero ni kimwe urebe kuri social media zose nta kindi kintu kiri bube no kwirema gatimwe nicyo kintu ngiye kukubwira cyo gi nizeye harimo ikintu bita kwirema gatimwe nibihuha bikomeze byongeye harimo ibihuha byo kuvuga ngo ibi nibi Amerika yaramutanze yibwe muri Ethiopia Qatar yibwe Zambia Qatar yaramutanze buriya no mukanye barabajyamo nabo kandi nabyo byanashoboka nkeka nabyo na leta y'u Rwanda ishobora kubiri nabikoresha nubwo bitavugwa ndagira ngo nkubwize ukuri yuko nakakajagari kabarimo wasanga banagambanirana nabo ubwabo n'amabanga bamenana nabo ubwabo kuko niba batagira ibanga nta kuntu umwanzi w'umuntu aba ari umwanzi nyine uprofita weakness uprofita intege nke ya vide ubwo rero ikintu cya umuntu yavuga mose yavuga iki nuko nta yindi nzira buriye kuri bo jewe buriya nakwiyemerera icyaha ubundi jewe mbona bakwiye no gutaha bakaza gakinyira mu Rwanda imabure ikindi kukura niba uyu munsi tubwe bari yabo barafashwe nta yindi nzira bafite yindi bafite ibashinja nibemera ibyaha abasigaye nibo abo nubundi abona avugaga bagomba kwemera ibyaha nabafashe abafite abadafite ibyaha nibitahire cyangwa se bagume niyo bari ariko ntibashyushye imitwe abantu banagire n'umurongo imabure bareke gukora ibintu bijyanye no byitwa gusebanya no gutukana gusa bavugaragaze batidufite nicyo kiwambazaga ngo rero nibiki bigiye gukorwa ubu rero kigiye kwiyongera cyane buri uzarebe umuntu wese uri febre uri wiki yari akana gato yuko agakubita gafata amabuye kagakutuka buriya abantu bafite ingufu ntibakunda gutukana cyane ariko abantu bafite intege nkeya n'amagambo menshi ubu hagiye kujyaho amagambo menshi cyane amagambo avuga ibintu byinshi amagambo arimo ibitutsi amagambo arimo za speculations abantu bahimba ibintu n'ibindi ibihuha bikwire ariko ubuzima abantu nababwenyesha yuko nkanjye uri Kigali ubuzima buri gukomeza ibihuha byose muri kugenda muvuga nta na kimwe gihari rwose ibyo rwose kandi umuntu ukunda kuvugisha ukuri kandi nanone hari nibyo hari n'ibitagenda kuko harimo ibitagenda ntabwo bintabyera ngo de ariko nk'ibihuha byinshi mugenda mubwira nk'abantu nk'urugero nabahaga rw'umuntu wambwiraga ngo nimve ngo mu mujyi wa Kigali ngo kagiye kuba nta kintu na kimwe imirimo irakorwa neza ikibazo dufite ni covid kandi nayo izakira so muri dusa nk'abasoza wenda kadusa nk'abacumbuka imabura tuzabigarukaho nagakomeza kandi dusezeranye abantu ko dufitanye ubufatanye yuko tuzajya tubagezaho ibiganiro byibura rimwe mu cyumweru by'amakuru azaba acicikana tugende tubiva muzingo tugaragaza tureba amakuru avugwa naya ku ruhande rumwe n'uru kuko twe ntaho tubogamiye turabanyamakuru ntaho tubogamiye so reka rero duse nk'abasoza cyangwa se abacumbika tubabwira ko nakagaruka Bwiza TV yakoranye na Ukuri Mbona
mu kiganiro cy'ubucukumbuzi cyangwa se ubusesenguzi ku biba bivugwa ku gihugu muri politiki. Ndakeka ni politiki nta bindi tuzatuvuga. Ni politiki nta kindi tuzatuvuga hose. So reka tubashimire rero yari gihewe Mekika Yiranga ndetse na Karasira Aimable. Shalom shalom. Nakagaruka.